Yes, reka twongere tubasuhuze cyane, twongere kandi tubifurize kugubwa neza, inshuti bakunzi ba Eugene Official, aho mutwumva muherereye, tubifurije rero igitondo cyiza kuri mwe mudukurikiye, muri mu masaha mu gitondo, hanyuma kandi namwe mudukurikiye muri mu masaha ya nyuma ya saa sita tubifurije igicamunsi cyiza. Hanyuma bari mu masaha y'umugoroba rero, reka namwe tubabwire ngo umugoroba mwiza, ari nawo natwe rwose ariyo masaha turimo. Turi ku mugoroba wo ku munsi wo kuwa mbere, turi ku itariki rero 7 z'ukwezi kwa karindwi, turi mu mwaka wa 2025. Nyuma rero aho utwumva uherereye, tukubwire ko tuguhaye ikaze, waba uri ku mugabane wa Afrika mu bihugu bigiye bitandukanye, waba udukurikiye ku mugabane wa Amerika, ndetse nawe udukurikiye ku mugabane wa Aziya, ndetse n'ahandi hose mwese reka tubabwire ngo rwose muhawe ikaze muri aya makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. N'amakuru yacu n'ubundi agiye kugenda agaruka by'umwihariko cyane hano muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko tukaza kwibanda cyane hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho rero imirwano ikomeje kugenda ica ibintu, ndetse ariko ku rundi ruhande hakaba hariho n'imyiteguro y'urugamba, bisa nkaho mu by'ukuri hari gutegurwa urugamba rukomeye cyane. Muri aya makuru yacu turaza kugaruka mu by'ukuri mu mujyi wa Uvira. Mu kanya gato cyane habaye inama idasanzwe. Iyi nama rero ikaba ari iyobowe n'intumwa y'umugaba mukuru w'igisirikare cya Repubulika cy'u Burundi. Uyu rero akaba ari uwitwa Prime Niyongabo. Intumwa rero yohereje hano mu by'ukuri mu mujyi wa Uvira, ni muri Sud Kivu cyangwa se muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikaba rero hari inama y'ikitaraganya bakoresheje ibyavuye muri inama rero, ndetse n'ibyari bibazanye byose turaza kugenda tubibagezaho. Turaza kugaruka kandi nyuma y'iyo nama ko turaza kugaruka mu yindi nama y'ikitaraganya hise iteranira Ikishasa. Ikaba rero yakozwe na minisitiri bagera kuri 3 bonyine. Ubwo urumva ni inama kuri ahantu rwose binyweraga kawa bicaye bameze neza cyane. Iyi nama no kukubitiro ikaba yagaragaramo n'uwitwa Minisitiri Jean Pierre Bemba, minisitiri w'ubwikorezi, transport, ni minisitiri wa transport mu by'ukuri. Uyu rero nawe akaba ari muri iyi nama, gusa ariko ni inama iri gutegura icyitwa ibitero bikomeye cyane kuri M23. Iyi nayo turaza kugenda tuyigarukaho, ariko ku rundi ruhande tuze kugaruka n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye no turebe uko bwije bimeze, dore ko masaha mu gitondo hamwe na hamwe imirwano hari imirwano, urugamba rwara urugamba. Muri iki kiganiro cyacu ntabwo ndibuze kwa ninjye nyine, ndaza kuba ndi kumwe n'ubundi na Vincent ndetse we na Machachari, bose twatuza kuba turi kumwe muri iki kiganiro ku murongo wa telefone. Niho rero turi buze kugenda tugenda batwapudetinga cyangwa se abagezaho byinshi bitandukanye, ariko binyuze birumvikana biri buze kuba binyuze mu by'ukuri ku murongo wacu wa telefone, aho muri buze kugenda mwumva update zateguwe n'ubundi n'aba bagabo. Mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu, birashoboka kuba ugeze kuri uyu muyoboro ari ubwa mbere, cyangwa se ukaba usanzwe unadukurikira ariko utarakanda kuri subscribe. Kanda kuri subscribe ndetse unankandire ku nzogera, kugira ngo buri ko inkuru zihageze nawe uzajye uba mu wa mbere mu kubona inkuru cyangwa se ikiganiro kikihagera, uce ukubiri no kubona amakuru yamaze kuba umuranzi. Kuri mwe rero mwabikoze n'iby'agaciro cyane, turabakunda cyane, ndetse ikindi kirenze kuri icyo nuko tubahoza ku mutima. Ariko nyaboneka buri ko dushyizo inkuru cyangwa se buri ko ubonye notification ya video, ukagira ubushake cyangwa se ikakwatractinga, ikagukurira mu kuyireba, ujye wibuka gukanda kuri like ndetse unasharinge n'abandi, kugira ngo n'ubundi dukomeze wa mujyo wo gukomeza kugenda twubaka uyu muyoboro, mu by'ukuri n'abandi baze kugenda bajoininga. Muhawe ikaze rero, ntabwo turi buze gutinda, munyemerere bakunze Eugene Official duhere hano muri Sud Kivu. Duhere kuri inama y'ikitaraganya yabereye hano muri uyu mujyi wa Uvira. N'umujyi rero mu by'ukuri ukomeje kugenda uvugwamo byinshi bigiye bitandukanye. N'umujyi urimo gusukwamo abasirikare benshi cyane, ndetse ikigeretse kuri icyo hakaba hari gusukwamo n'ibikoresho byinshi cyane, hakaba nkaho hari mu bice bimwe cyangwa se nk'ahantu hamwe hagiye kwifashishwa, nk'uko ku ruhande rw'ingabo za guverinema FARDC bari kuvuga ko rwose bagiye kugaba ibitero bigomba gutuma bongera kwisubiza ibice byafashwe
mu by'ukuri n'abarwanyi ba AFC M23 nk'uko barimo kugenda babitangaza. Ni inama rero bivuga ko yatangiye mu kanya kashize cyangwa se amasaha yashize ya mu gitondo, hari ku isaha 2:00 ziri gushyira 3:00 nibwo iyi nama yari itangijwe. Iyi nama rero nk'uko nevuze ikaba irimo uwari uhagarariye witwa Prime Niyongabo, n'umwe basirikare cyangwa se n'umugaba mukuru w'igisirikare cy'u Burundi FDNP. Iyi nama rero kitaraganya yabaye icyo yari igamije mu by'ukuri, hari ubutumwa bwavugaga ngo ese koko FARDC cyangwa se leta Kinshasa mufite gahunda yo gukomeza ibiganiro na AFC M23, nta gahunda yo kubarasa cyangwa se kurwana nabo mufite? Iyo ni message cyangwa se ni ikibazo Prime Niyongabo yari yohereje already i Kinshasa. Arangije agikonfirma avuga ati ese muratubwira igisubizo ryari ko dushaka kugira ngo tumenye uko tugomba kwitwara? Ntabwo dukeneye gutakaza abasirikare nk'abo twatakarije muri Nord Kivu cyangwa se muri Kivu y'Amajyaruguru. Prime Niyongabo rero akaba akeneye kumenya mu by'ukuri uburyo ki FARDC cyangwa se aba bagabo biteguye, niba bari buze gukomeza ibiganiro, niba bari buze kureka ibiganiro. Araza kumenya icyo ari buze gukurikiza, niba atari buze gukora wizidoro, bitewe nuko aba bagabo bari buze kuba batanze umwanzuro, niba bari burwane cyangwa se bari bujye mu biganiro. Ikigaragara cyo ntabwo ingabo z'u Burundi zikeneye kujya ko bajya mu biganiro, kuko M23 yagiye batsinda henshi yagiye hatandukanye. Rero no barashaka kubereka icyo bagiye gukora cyangwa se uko bateye, kuko bavuga ko rwose muri iyi minsi ngo Abarundi barivuguruye, donc bakoze imyitozo iri talented rwose, ndetse banavuga ko rwose bavuga ko hariya bagiye gukora ibishoboka byose bakarwana. Iyi nama rero irangira ikitaraganya Kinshasa hahise habera indi nama. Iyi nama rero yabereye Kinshasa yo ikaba ari inama y'akamaramaza, nk'uko nabonye umurundi ajya avuga ati byara akamaramaza. Ni inama yari yitabiriwe n'uwitwa ngo ni Guy Mwandiavite Kabongo, Guy Kabongo Mwandiavite. Uyu rero akaba ari minisitiri w'ingabo cyangwa se igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Ku rundi ruhande ariko ngo na minisitiri w'ubwikorezi ariwe Jean Pierre Bemba, nawe iyi nama yari yayitabiriye, ndetse na minisitiri witwa ngo ni Nzangi Butondo, nibo bitabiriye inama. Urumva ari inama y'abaminisitiri bagera kuri 3, ariko bari barimo guca impaka bagenda bareba mu by'ukuri icyo bagiye gukora. Uyu rero ngo ni Nzangi, bavuga ko ngo avuka no muri uyu mujyi wa Butembo, avuka muri za Rubero, ndetse ngo bitewe nuko ngo wazarendo zo muri bira bica afitanye conflict cyangwa se amakimbirane, akaba watumye bura ngo nira operation ya Muhozi yitwa Suja ibaho, kuko ngo yavuze ko mu by'ukuri hariya nta basirikare nta wazarendo bariyo, ahubwo ngo ni FDLR. Iyi ideology rero bakaba n'ubundi barakomeje kwigendera muri Kivu y'Amajyaruguru, bavuga ko ngo aba FDLR bose bakavuga ko ngo bamanutse hano muri donc ngo umuzarendo wese udakorana na M23 wese ngo yamanutse muri Sud Kivu, ariko ngo witwa umuzarendo wese ari muri Nord Kivu, uri muri Nord Kivu, wowe wese ngo ni ibyitso bya M23. Abagaro bakoze inama nabo baravuga bati kabone niyo ibiganiro nabo mu by'ukuri bya Kinshasa ndetse na AFC M23 byahinduka, ntagiye n'iki na kimwe M23 bazigera bemerwa nk'abakongomani, ahubwo ngo bagomba gushyira hamwe imbaraga bakibumbira mu tsinda rimwe ngo bagafatikanya guhasha uyu mutwe wa M23. Ibiro bikaba ari mu by'ukuri twavuga ngo baganiriye muri iyi nama, bigize rero mu byo baganiriye. Murumva ko mu by'ukuri ibintu ntago byari byoroshye,
n'aka na gato hano kuri tele cyangwa se hano ku mirongo y'urugamba nk'uko birimo kugenda bigaragara. Amakuru meza rero arimo kugenda aturuka muri biriya bice n'ubundi akemeza ko uko byaba kose vuba aha ngo barashaka gukwakwanya cyangwa se kurwana bagakorera imbere, ibyo bikarangira noneho bakamenya mu by'ukuri niba batsinzwe cyangwa se niba bari butsinde, ndetse bakamenya n'icyo bagomba gukurikizaho. Nguko rero uko ibintu byifashe, nguko uko ibintu byifashe rwose, nguko uko ibintu byifashe. Reka rero dushyireho Vincent ku murongo wa telefone indi minota tugende tuyifatikanyamo cyangwa se tugende tuyimanukanamo, kuko ndashaka kugira ngo muri aya masaha rwose tugende ibintu tubishyira ku murongo cyangwa se tubiha umurongo, turebe n'izindi update rero ziri mu bindi bice bigiye bitandukanye, nazo twumve uko ibintu bimeze. Ubwo rero already ku murongo wa telefone Vincent yamaze kuba ahagera, reka tumusuze ndetse tumuhe ikaze. Uriho neza bwana Vincent? Niriwe neza Fighter, nawe ko wiriwe neza? Oya rwose nibyo mpora mvugana, umuntu atiriwe neza cyangwa se atameze neza byagorana kuza kuri kamera cyangwa se kuri mikoro. Rero buryo umuntu agaragaye kuri mikoro cyane cyane kuri video nk'iyi ngiyi y'uruhehemure ibikeye gutya, nuko nyine aba ameze neza. Vincent, ndagira ngo wenda duhite twigira mu makuru, ubundi nicyo kituzanye muri amasaha, ikituzanye ni amakuru, ariko amakuru yacu nkaba numva twayahera hano muri Sud Kivu, cyane cyane hano muri uyu mujyi wa Uvira. Uyu mujyi wo bikaba bivuga ko ngo umusirikare wa FARDC yishe umwe mu bakorana mu by'ukuri na guverinema ya Parusi, washinzwe ngo yishwe bamutwitse. Ndagira ngo iyi nkuru ariyo duheraho bwana Vincent. Nibyo, muri Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira guturanamo kw'abayobozi ndabasirikare ndetse n'abazarendo, abapolisi ndetse n'abaturage. Ni naho rero byaje kuba nyine umwe mu barwanyi ba FARDC nyuma y'uko atumvikanye n'umuyobozi ushinzwe itangazamakuru mu biro bya guverineri Jean-Jacques Purusi, akaba amurasa ku mugoroba amasasu menshi, birangira amwe mu masasu yamurashe amufashe arapfa. Yego. Biravuga yuko n'abo baturage bahise bamwirukankaho, rero bamaze kumwirukaho imbunda yari afite arayijugunya, amaze kuyijugunya abaturage baramufata baramuhondagura. Nyuma yo kumuhondagura byarangiye nyine apfuye, ariko banamutwitse nyuma y'uko bamuhondagura babonye bitabanyuze bamutwitse. Abaturage rero bakaba bavuga bati ibintu ko bikomeje kuba umuntu yitwa, barangiza umwishe nabo bakamushyikirira ubutabera ngo abe yacirwa urubanza kugira ngo birebeho. Abaturage bakihanira ko ari ibintu bidasanzwe, ko bidakwiye, kandi abaturage muri make babigaye. Aha, ubwo rero ndumva mu by'ukuri ari ibintu bidasanzwe. Reka tubusa n'abasimbukira muri update, turebe ngo imirwano ikaze yongeye kubura hagati ya FARDC ifatikanyije na Wazalendo muri teritwari ya Warikare muri groupement yitwa ngo ni Kisimba, ku musozi wa Fungula na Katobi ndetse n'itwa ngo ni Mera muri groupement ya Kisimba. Ndagira ngo Vincent utugezeho iyi mirwano. Ndumva ingabo ziri kurwana ku butegetsi bw'Kinshasa zagabweho igitero karundura bwana Vincent. Ni imirwano imaze iminsi iba aho FARDC ifatanyije n'abafatanyabikorwa ba Wazalendo ndetse abacancuro ndetse n'abarundi na FDLR barimo bahanganye bikomeye cyane n'abarwanyi bo muri M23. Nyuma y'uko M23 ivuze iti twavuye muri Warikare, murongera muraza muyijyamo, kandi twasezeranye yuko tuyikuyemo, ariko mwene muzayijyemo, ariko muzana na Wazalendo, muzana na FDLR, mugaruka mu birindiro twavuyemo. Yego. Ibyo rero byatumye imirwano yongera kubura kugera iyi saha guhera ku munsi wo kwa gatanu. Imirwano yarubuye ikomeye cyane,
sosiyete sivile kwa kano gace kavuga iti turabona impande zombi yaba FARDC ifatanyije na Wazalendo ndetse n'abafatanyabikorwa babo bandi ndetse na M23 nayo ikoze ku ntare zayo, ati barimo barakoresha intwaro ziremereye ku mpande zombi ku buryo byateye abaturage ubwoba. Abaturage bahungira mu bihuru, bahungira mu mashyamba. Mu by'ukuri abaturage babura aho beshyira kubera iyo mirwano, cyane cyane yuko FARDC ndetse na Wazalendo iri gukora deployment igashyira intwaro ahantu hatuwe n'abaturage. M23 ikavuga iti iyi mirwano iraba ariko bigatuma abaturage babigiramo ibyago kubera ko FARDC yajyanye intwaro mu baturage. Yego, urabizi yuko FARDC n'ubundi yari imaze iminsi deploying abasirikare mu bice bitandukanye hegereye ibirindiro bya M23, aho bivuga ko imaze gukora deployment y'abasirikare bagera mu 60,000, abasirikare ba FARDC, abapolisi ndetse nabo muri Wazalendo 6,000 ko numva bivangavanga 60,000. Yego, ibi byose maze kugera muri Warikare, biri mu bice bitandukanye za Warikare, za Uvira, za Masisi, ahantu hose M23 itari yafata, na za Beni hose FARDC nayo imaze kwa deploying abasirikare benshi, nibo abarwa rero mu 60,000 bafatanyije na Wazalendo. Ariko abo ngabo tuvuga ntabwo tubariyemo abasirikare b'abarundi, ntitubariyemo abacancuro ndetse n'imbonerakure. Abo ngabo tubaze abasirikare gusa na Wazalendo nibo bagera mu 60,000. Abo rero n'ubundi muri Warikare nabo barahari, ni nayo mpamvu wumva imirwano nyine iri kubura kandi ikaze. Yaba M23 nayo urabizi ko yakoze deployment ejo bundi nyuma yuko hari abasirikare bavuye gutozwa Rumangabo. Yego, yari yakoze deployment. Warikare yajyanye abasirikare, za Masisi ijyana y'abasirikare ndetse n'ahandi. Bamwe muri abo rero bari guhangana na FARDC ndetse na Wazalendo ni abajyanywe mwa kino gice cya Warikare ahitwa k'uyu musozi bita Fungula. ubwo bivuze ngo ni babandi n'ubundi, kuko tuzi ko abenshi bari bagiyemo bapasinze, ni babandi n'ubundi biripotinze mu mujyi wa Goma, ubwo muve turawugiragamo. Abo rero biripotinze n'ubundi, ubwo ikigaragara nibo rwose bari ku mirongo y'urugamba buri bahanganye muri ibyo bice bya za Rubero. Nibo bari mwa bino bice bya Rubero ndetse na za Warikare, bakaba ariko bakomeje babajyana mu bindi bice bitandukanye, kuko ntabwo M23 yabizeye ngo bafate bagire bataille imwe cyangwa division imwe. Yego, kubera ko n'abasirikare n'abapolisi bagera mu 3,500 mu butegetsi bwa Kinshasa bishyikirwa M23 mu mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Bukavu byamaraga gufatwa icyo gihe. yego, ndetse na bamwe mu Wazalendo bagiye bishyikiriza M23. M23 rero ikimara kubatoza Rumangabo yabagabuyemo ibyitiro byinshi, igenda ibajyana aho bafite amapozisiyo menshi kugira ngo batabashyira hamwe na bakaba bagambana bakarushaho kugira nabi umutwe M23. Kuko urabizi yuko harimo Wazalendo, harimo abapolisi ndetse n'abasirikare. Ntabwo M23 yahise bizera ku buryo yabafata ngo bohereze bonyine, kuko urabizi ko mu minsi ya mbere hari abahinduka ku rugamba za Katana bikarangira bahindukanye M23 kandi batangaza yuko bahafashe bo muri Wazalendo. Niyo mpamvu M23 yafashe icyemezo cyo kubavangavanga, uburyo nibo bakoreraga Sud Kivu bakujyana Nord Kivu, nibo barakoreraga Nord Kivu bakakujyana Sud Kivu, ku buryo ahantu ugiye ubona ari hashyashya, noneho ugatangira ukigana strategie militaire n'abari aho ngaho, utagiye uvuga ngo ahangaha niho nakoreraga ngo utangire ushyigikire Wazalendo cyangwa indi mitwe yitwaje intwaro mwakoranaga. Nuko byagiye bigenda agiye bajyana mu bice bitandukanye. nk'abari Rucuru yabajyanye hano za Bukavu, abari za Bukavu yabajyanye za Rucuru, yagiye igenda batandukanye. Bwana Vincent, ndimo ndabona inkuru zigera ku nkuru, buriya navuga ko ni inkuru imwe ariko ikaba mbona harimo ikibazo bisa naho bikubiye muri iyo nkuru. Vincent, ndimo ndabona ibinyamakuru byinshi, yaba ibyandika yewe tutakuyemo n'ibyacu natwe turimo turabitangaza dukurikije ibyo turimo turabona imyiteguro y'urugamba itandukanye cyangwa se imyiteguro idasanzwe, aho harimo kudiployinga, kugenda bazana miliseneri, ubwo ndavuga ku ruhande rwa FARDC, ku ruhande rwa guverinema,
ibikoresho bidasanzwe bihambaye birimo birazanwa, ngira ngo n'ubundi ni nayo makuru turimo tugomba gukomeza kugenda tunakurikirana abakunzi bacu. Ariko noneho ikintu kidasanzwe ngira ngo tubihuze tuze kureba ese koko iki kintu ntabwo byashoboka. Vise ndimo ndabona ukwiyongera kw'abasirikare ba Uganda UPDF barimo baragenda biyongera hano muri uyu mujyi cyangwa se hano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo, ariko bakaba bari kuvuga ko ngo ni operation yo guhiga Wazalendo. Vincent, abagabo ko biyongere tubona n'ubundi bitero imirwano tubona biri kugenda mu by'ukuri cyangwa se imyiteguro irimo kugenda irambanye, hakaba hari no kuvuga ngo hari ikibazo cy'ubukungu kiri hano muri iki gihugu cya Uganda kiri gutuma mu by'ukuri nabyo ngo biri mu gutuma bajya kwibisuka hano. Vincent, ahantu ntabwo bishobora kuza ibyo turi kwita ko mu by'ukuri ari ibintu byoroshye tukabona ari ibintu bikomeye. Ni ibintu bikomeye dushingiye kuri raporo y'aba expert ba UN batangaje yuko abarwanyi bo muri ADF batangiye guhigwa na ingabo zo muri UPDF, ariko biza kurangira izi ngabo za UPDF bizanye abasirikare benshi kuko bivuga yuko zazanye hagati y'igihumbi n'ibihumbi bibiri. Yego, ariko bakaba baraje mu by'ukuri bagamije kugira ngo bajye muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Ariko Kivu y'Amajyaruguru bakibanda cyane mu gace ka Ituri, za Rubero ndetse na za Walikare. Bikavugwa yuko baje mu kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ari impamvu y'ubukungu kugira ngo bibonere ku mabuye y'agaciro nayo ari mwa kano gace ka Kivu y'Amajyaruguru, kandi ko bazakomeza bakagera muri Kivu y'Amajyepfo. Ariko nanone bakavuga yuko baje mu buryo kugira ngo bashyigikire umukwe wa Thomas Lubanga, ko bahaye ibikoresho Thomas Lubanga, bamuha ubufasha bushoboka bw'amafaranga, ubw'ibikoresho kugira ngo yifatire ibice byose byegeranye na Lac Albert ndetse na Lac Edouard. Bakavuga yuko babikora mu buryo bwo kugira ngo Thomas Lubanga bamwifatije mu buryo bwo kwigarurira kano gace ka Ituri. Ariko bakavuga ko intego nkuru ari operation Shuja yo kurwanya ADF ndetse n'indi mitwe yitwaje intwari irimo Koteko, irimo Mai Mai ndetse n'indi. Ariko byaje gutahurwa ko ibi byo kurwanya Wazalendo ari abo bise refo Wazalendo, abantu batari aba Wazalendo nyakuri bitiriye abanyazalendo ariko badafasha ingabo za FARDC kurwanya M23, kuko na Somoka kure Evariste yabitangaje ku mugoroba ubwo yari mu mujyi wa Butembo. Aba rero aba UPDF nabo bakaba baje mu buryo bafite intego yo kugira ngo barwanye ADF, ariko barwanye nabo bantu bo muri Wazalendo bayitirira, ariko bishakire n'ubukungu nk'uko ibinyamakuru bitandukanye bitangaza, kandi n'inzobere za UN zabivuze. Hanyuma Vincent, ndimo ndabona rero mu by'ukuri hano hari inkuru ivuga ko ngo FARDC abasirikare bagera hafi ubwo ni katurebe ngo n'abasirikare ngo ni abasirikare ba FARDC bagera mu 120 ngo bagize bate. Nibyo bakabuhariwe ngo n'abakabuhariwe ngo barangije kutozwa. Ni abasirikare ba FARDC bagera mu 120 bakabuhariwe mu kurashisha indege. Bajyawe mu bice bitandukanye ngo bazabashe guhangana na M23, ariko bakoresheje za drone kidaherutse kubaha. Bamwe rero berekeje i Bujumbura kuko urabizi ko ikibuga cya Bujumbura aricyo bari gukoresha muri iki gihe nka base militaire, bafasha kubona ibikoresho ndetse no kubona ibyo kurya no kubona abasirikare bavuye mu bice bitandukanye, kuko nta kindi kibuga babona gukoresha kugira ngo baze muri Nord Kivu cyangwa Sud Kivu. Bamwe mu abasirikare batabuhariwe mu gukoresha drone boherejwe i Bujumbura, bari ku kibuga cy'indege cya Melchior Ndadaye. Abandi boherejwe Kisangani, abandi boherejwe mu bice bitandukanye kugira ngo babashe kwigarurira umujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma nk'uko babitangaza. Vise, wenda gato cyane twibaze ese abo basirikare 120 mu by'ukuri ngo bazwiho bafite ubushobozi bwo gukoresha iryo koranabuhanga, ubundi babambura ibindi bice cyangwa se bafatana ibindi bice
ntabwo bari bahari cyangwa wenda hari bashobora kuba hari indi myitozo bahawe bundi bushya kugira twumve ko wenda hari yaba ari innovation cyangwa se ari akantu gashya ka creativity bazanye kuri iki kibuga mu by'ukuri cy'imirwano. Aba ni abasirikare bashyashya bahuguwe ndetse kubera yuko ababiligi n'abamilisiyoneri bari bamaze kubona indege nshyashya n'abawazarendo. Yego, indege bari bamaze Tshisekedi yari amaze kugura muri Turikiya ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye. Bivuga ko hari n'izo yahawe n'Ubushinwa zigiye guhangana na M23. muri make afite inkunga y'indege n'ibikoresho kabuhariwe byinshi. Afite indege, afite intwaro, afite amajipe, yaguze ibindi byinshi birenze ibyo M23 yari yamwambuye. N'abasirikare rero ni bamwe mu bahuguwe n'ababiligi, bahugurwa na MONUSCO, bahugurwa mu bice bitandukanye kugira ngo baze guhangana na M23. Ntabwo bari bahari cya gihe M23 ibafatana ibice bitandukanye, ariko abangaba baje biyongera nyine kuri babandi MONUSCO n'ubundi herutse guhugura mu kurashisha intwaro za rutura. Urabizi yuko baherutse gufatira amasertifika yabo muri Benin. Aba ni abandi rero baje gufatikanya n'aba marisineri bo muri Colombia. Hanyuma ngo bamwe bajyanwe Bujumbura, abandi bigenda bite? Komeza utubwire bwo karagaciyemo. Kubera yuko nicyo kibuga cy'indege bari gukoresha, haba abasirikare baza muri Nord Kivu n'abaza muri Sud Kivu. Urabizi yuko ibibuga bakwiye kuba bakoresha abasirikare ba leta ni ikibuga cya Goma, ni ikibuga cya Kigombe kiri muri Warikare, ni ikibuga cya Kavumu, ni ikibuga cya Minembwe. Ibyo bibuga byose bifitwe na M23. Ahandi barakwiye kuba bakoresha ni ikibuga muri mu ntara ya Tanganyika, ariko kubera yuko baba batizeye umutekano wabo baravuga dukoresha ikibuga cya Bujumbura, noneho nibahagera bambuke n'ubwato bagere muri Lac Tanganyika. Noneho nibamara kwambuka ahandi bagiye ibyo bakoresha. Bafashe rero abasirikare bamwe nyine bakabare mu gukoresha drone bakira ku kibuga cya Bujumbura. Urabizi yuko ejo bundi mu gihe barasa ndege barasiye Uvira mu bice bya Minembwe yazanye imiti mwabiriya bice. N'abasirikare ba FARDC n'abasirikare b'Abarundi bari ku kibuga cya Bujumbura bakoresheje drone zari zihari zirasa iriya ndege. Nabwo ubundi bazanye abandi basirikare babajyana hano Bujumbura kugira ngo bazajya bakomeza kubafasha kubona amakuru y'ubutasi atandukanye muri za drone bagenda bakoresha, noneho bohereze indege zihagurukiye kuri icyo kibuga cyangwa no mu bindi bice. Ariko abandi bagiye Kisangani urabizi yuko bafite defense ikomeye, bafite indege zikomeye kandi nyinshi, n'ubundi nk'uko na Sultan Makenga yabitangaje, nk'uko Colonel Nanga ndetse n'abandi bo muri AFC23 bagiye babivuga. Naho boherejwe kabuhariwe mu kurashisha izi ndege ndetse no kuzikontorora kugira ngo bizabafashe kwigarurira iki gice cyo mu majyaruguru batswe na M23. Noneho mu gihe abari muri Bujumbura ndetse na Uvira bari guhangana na M23 ngo bigarurire igice cy'umujyi wa Bukavu ndetse n'ibindi bice bihegereye, abandi nabo bazajya batuka Kisangani kugira ngo barebe ko bakigarurira igice cy'umujyi wa Goma ndetse n'ibindi bice bya Masisi n'ahandi. Hanyuma Vincent, tugarutse wenda inyuma gatoya, kuba iki gihugu cy'u Burundi kiri kugenda cyifashishwa, urumva ni ho ibikoresho biri gucishwa, abasirikare badasanzwe nk'abo ngabo, urumva ikoranabuhanga navuga ko ikoranabuhanga rizaba riyoboye igisirikare kizaba kiri guhasha cyangwa se kiri kugaba ibitero kuri M23. Ikigaragara cyo ibitero byabo birebire, kontrole n'iki byose ndumva bishobora kuza kuba biri mu gihugu cy'u Burundi. Ibi ntabwo bishobora kuzatera ingaruka igihugu cy'u Burundi. Ibitero byose bigenewe kugira ngo bikure M23 mu bice yigaruriye. Byateguwe n'ingabo z'Abarundi kubera yuko M23 ikimara gufata ibice bitandukanye. Tshisekedi mu masezerano yagiranye na President ingabo yahise yongeraho ndetse no kumuha ikibuga cy'indege kugira ngo abe ari ushingwa ibikorwa bya gisirikare byose by'izi ngabo, yaba muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Yego,
urabizi yuko amasezerano bagiranye ariko haje kwiyongeramo n'abacazi ba Colombia ndetse n'ababirigi nibo bagiye gufatikanya kugira ngo bagere ku ntego bahawe na Tshisekedi yo kwaka M23 ibice by'abanyazi. Hanyuma vise nibyo nyine nakubazaga nti ibi ntago bishobora kuzefekta iki gihugu cy'u Burundi kuko twabonye burya kugira ngo urugamba rube neza cyangwa se rurwanwe neza habaho no kubanza kunetraliza ikoranabuhanga cyane cyane ryo muhanganye. Niba iri koranabuhanga riri hara mu gihugu cy'u Burundi urugamba rukarugiye kubera hariya muri Uvira akabariyo bariteretse ntago bishobora kuzagwa nabi cyangwa se urugamba rushobora kwisanga ruri kubera hano muri za Uvira ariko ugasanga no kubera na hariya za Bujumbura naho rukaba rwagezeho wenda bagiye nko kunetraliza iryo koranabuhanga. Iyi mirwano ihuza M23 ndetse n'igisirikare cya Kinshasa harimo jeune politique ikomeye kandi na diplomasi. Ntabwo M23 yakora amakosa ngo yatake Uburundi kuko iramutse yatatse Uburundi byagaragara yuko idafite gahunda yo kubohora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abaturage ko aho kugiye kwibasira ibihugu bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'ishuti na Kongo. M23 urebye strategy ikoresha strategy yo kuvuga ngo abaturashe nibo turi burase ariko imbere mu gihugu ibisasu hanze y'igihugu ntabwo babirasa kubera ko baramutse bagiye kurasa mu Burundi cyaba ikibazo cy'akarere ntabwo cyaba kikiri ikibazo cya Kongo. Ariko bijya binagaragara bimaze kugaragara ko n'igisirikare cy'u Burundi kirimo hariya kandi urumva niryo koranabuhanga ryari mu gihugu cy'u Burundi icyo se ntiyaba nk'iturufu ngira ngo ntabwo yaba iturufu kubera ko mu mategeko y'ibihugu kugenderana ibihugu bisinyana amasezerano yo gufatikanya guhashya umwanzi. Iyo uramutse uteye igihugu cyatanze abasirikare kugira ngo baze kubungabunga amahoro n'umutekano mu gihugu runaka icyo gihe basigara bagufata nk'umutwe w'iterabwoba ugasigara ushakishwa nk'uko ubona za Cabo Delgado bimeze nk'uko ubona muri za Sudani bimeze imitwe yitwaje intwaro yarwanaga n'ubutegetsi bwa Sudani ariko ikajya kurasa ibihugu byohereje abasirikare ikajya mu icyo gihugu ugiye gukora nk'iterabwoba. Bisigara bibaye ibibazo ku buryo M23 iramutse bikoze ikavuga ngo ugiye gutera Burundi byahebera ibibazo bikomeye cyane kuko bazajya bisanga mu rukiko mu bihe bitandukanye. Hanyuma vise tukiri kuri iyi myiteguro y'urugamba cyangwa se y'intambara kuri kote ya guverinema abamilisiyoneri bakomeje kwiyongera kandi noneho rwose naho zenganira n'umwe mu by'ukuri mu bakurikirana iyi ntambara cyane cyane bari na hafi bya hafi mo hariya ati muhatagira n'umuntu ubabesha rwose ngo avuge ngo ni ibinyoma ngo niki ngo hariya hari abasirikare b'Abanyekolombia ndetse mva kuri babandi mu by'ukuri abo wegina bakundaga kuba bibereye mu bivera ngo bari gukoresha ikoranabuhanga ababanga b'Abanyekolombia ngo bagomba kuzajya bari mu mirongo y'imbere ku rugamba rwose imbere cyane abasirikare mu by'ukuri ko bitewe nuko ari kugaragara ko bashobora kuza gutanga icyizere bwana Vincent n'icyo M23 iri buze gukora kugira ngo ibashe guhangana n'aba basirikare ko mbona mu by'ukuri FARDC isa naho mu by'ukuri noneho kuri inshuro yiteguye byo ku rwego rwo hejuru. M23 icyambere challenge ifite ikomeye ifite ahantu hanini yafashe kandi ifite umubare muto w'abasirikare ku buryo ikomeje gufata ibindi bice gukontorora naho ifite bizayigora. Urabona yuko ikikwiye gukora niba ikeneye kugira ngo ibiganiro biramuke akiro noneho isaba nuko igomba gusekiriza aho yafashe abaturage bari bakagira umutekano kumwe tubona buri munsi abantu bakuye yitwaje intwaro nibyongere kugaragara kugira ngo abaturage nabo batangire kuyizera. Ariko igihe icyo ari cyo cyose ikomeza gufata uduce dutandukanye kandi n'utwafashe nta mutekano urimo abaturage bazayivaho. Nibamara kuyivaho rero habeho icyo bita gerira habe intambara mu baturage. M23 biyinanire gukontorora intambara ihanganyemo na FARDC biyinanire gukontorora intambara iri mu baturage usanga itakaje ibyo yifuzaga byose kugeraho birangire itabigezeho. Aha rero igisabwa nuko M23 ikwiye gukaza ibirindiro ifite ikareka kongera utundi duce kuko nitwongera bizaba ibibazo yaba muri Kivu y'Amajyepfo yaba muri Kivu y'Amajyaruguru usanga birayikomeranye kuko urebye nk'ibihe bishize M23
wa Bukavu. Halo Vincent ubona ko ikibazo cya diplomasi ndetse na politike hayigonze irasabwa yuko nabyo ibanza kubyigaho mu buryo bwa diplomasi ndetse na politike kugira ngo ikomeze urugamba rufite ishingiro. Vincent, ko uyu murongo uri kugira gutyo ukacikagurika, wa murongo wemera cyane urawufite ariwo tugushiraho? Yose ndayifite ndi hafi. Kuko uyu urimo uracikagurika nk'iyo nk'ubwo busesenguzi wari utanze ntabwo bwumvikanye neza, ubwo urumva ko ni ikibazo. Washyira ku murongo wundi kugira twumvikane neza. Twari tugeze rero rwose wari ukitubwira ngo M23 irasabwa kubanza ngo igafata cyangwa se igasigasira aho hantu n'ubundi yagize itya yafashe, ikabanza ikamenya ko ihakomeje. Niho navango wari ugeze. Nimero yari hehe? Ndagira ngo ariho duhita dukomereza. Nimero ya Vincent, nimero rero nayo rwose kugira ngo iboneke hari igihe bijya bingora cyane. Iyi nimero y'umutaramu rwose. Nibyo kabisa. Reka rero twifashishe umuyoboro. Reka twifashishe uyu muyoboro. Vincent, noneho rero ubu ntekereza ko ubu bimeze neza. Ubu byamera neza, sinzi niba unyumva neza. Ndimo ndakumva neza. Watubwiraga ko rwose kugira ngo bigende neza ari uko ngo igomba kureka kwa advancinga, ngo igakagomeza igafata cyangwa se igashyira security mu bice yafashe birimo abaturage, ikabaha umutekano. Ariko ku rundi ruhande Vincent, ukirengagije aza ko igumye hamwe, nanone abasirikare bashobora kuza kuyishyiraho, kuko FARDC nayo irabegera ikegera hafi cyane, igakomeza kugenda ibasukaho ikintu cyitwa amakompora, bakahatakariza cyane. Niyo mpamvu bavuga bati kugira bigende neza nuko tubakubita tukabakura naho batwatatse bari, kugira ngo dutange umutekano w'aho hantu. Urugero rwiza ngo hari n'urwabwira nkubwiye yuko urebye uko M23 yafashe umujyi wa Goma, ibikihuta ifata n'umujyi wa Bukavu, ariko igeze muri Uvira bikayibena ibibazo bigaragara yuko yaba politiki yaba diplomasi M23 yabagoye kugira bafate umujyi wa Uvira. Biriya rero ni ikimenyetso kigaragara yuko iramutse ikomeje gufata utundi duce naho yafashe itabasha kuhakontorora neza ngo abaturage bafite umutekano bayizere. Abaturage rabizi yuko bashonje, nta mafaranga bafite, leta yafunze amabanki, abaturage nta buryo bw'imibereho bafite. Bavuga bati leta yafunze amabanki kubera uno mutwe wafashe bino bice, none no kuduha umutekano byarabanamiye. Bikaragira abaturage noneho batangiye nabo gusubiranamo ikabagerira. Yego, yaba intambara, gukontorora intambara mu baturage. M23 ntabwo yabishobora mu gihe iri guhangana no ku rugamba n'abasirikare ba FARDC, abawazarendo, aba FDLR, abamayimaji, abacanshuro ndetse n'abarundi. Ibana ikibazo gikomeye cyane kubera yuko urabona yuko M23 irataka yuko FARDC yamaze kuzana ibitwaro bikomeye mu birindiro, mu bice byegereye ibirindiro byabo. Kandi niba ize gukoresha indege mu gihe izagira ashinja indege, urabizi ntabwo indege izagira abantu barwanira M23 n'abaturage. Abaturage bagira bakarya karungu kubera yuko bigaragara yuko M23 kubacungira umutekano byayinamiye. Bigatangira nabo bivanze n'abazarendo, ugasanga intambara ibaye ikomeye. Ariko M23 ifashe igice yafashe ikavuga ati turarwana kuri iki gice, tubashe kugikontorora kandi ducungire abaturage barimo umutekano ku buryo bufatika. Amanywa n'ijoro nitukaje twumva abantu bapfuye. Ibiganiro basaba byabasha kugerwaho kuko bakerekana ati ahangaha FARDC ihari nta bwicanyi bwari, hari ubwicanyi burenze, ariko duhari nta bwicanyi buhari, abaturage baratuje. Abaturage nabo bakaba batanga buhamya. Ariko mu gihe ucumba mu mujyi wa Goma, urabizi ko twavugaga umudogiteri wishwe n'umwana wakitwa n'umushoferi wakitwa mu gihe kitarenze ukwezi. Yego,
kandi hari n'abandi bagiye bitwa benshi nka raporo nabonye ivuga yuko hamaze gupfa abantu bagera muri 70 guhera mu kwa gatanu kugera uyu munsi mu bice muve turiyoboye mu mujyi wa Goma gusa hamaze gupfa abantu bagera muri 70 guhera mu kwa gatanu kugera uno munsi. Ibyo ni ibikwereka yuko mu gihe ishaka kwagura ahantu kandi idafite abasirikare bahagije, idafite abapolisi bahagije, cyaba ari ikibazo. Urabizi yuko twagiye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Goma, abaturage bakatubwira yuko ku mugoroba biba bigoye kugira ngo umuntu asohoke kubera ko abanda bari menshi kuko polisi ari nkeya ndetse n'inzego zishinzwe umutekano. Ibyo ngicyo rero M23 mu gihe itakibona ngo ibanze ikontorore agace ifite, ibanze diplomasi yayo ndetse na politike yayo bishyire ku murongo, byaba abantu ikibazo ku buryo ejo neza ubundi wabona inagabutsemo kabiri kubera ko abaturage bari muri M23 wasanga bayivuye bakavuga ati twebwe ntabwo turaguma ku bantu batari kuducungira umutekano. Kikaba cyari ikibazo. Niba muri Rucuru tuvuge hamaze imyaka irenga 2 M23 ari ya kontora ariko cyumba kirimo intambara, yego ni ikibazo cy'uko batabashije kurwanya abarimo. Amakuru dufite nuko M23 yagiye izenguruka igasigamo aba FDR n'abazarendo, ari nabyo byabaye muri Sud Kivu aho muri za Bicenke ingabo z'abarundi FDR ndetse n'abazarendo n'ingabo za FARDC zirimo, yego, ariko bakazenguruka bakajya ahandi bagasiga zangaba inyuma. Muri Shiza akaba ari uko bimeze. Wamanuka muri za Kamanyuru ugasanga nuko bimeze. Abo ngabo bari inyuma umunasi ikomeye ku buryo za ndege ziramutse zivuye za Kisangani, za ndege zivuye za Uvira, za ndege zivuye mu bice bitandukanye za Kindu ndetse n'ahandi zikaza kurasa, babandi barimo nabo bakarasa bahangana n'aba M23 barwanira ku butaka. Cyaba ari ikibazo gikomeye kuko intambara y'abajeneralize kubasha kurinda kandi abasirikare bake babanyanyagije bikaba ikibazo. Kuko banyanyagiza ni nako kunyanyagiza bya bikoresho batse FARDC, ariko mu gihe bya bikoresho bya biri uruhande rumwe akabazi turabikoresha turi hano aka gace tugacunge, byabafasha kurenza uko bimwe barabijyana iriya n'ibindi iriya, none imbaraga zabo zikabana nke babikaranya banabitaje. Hanyuma vise Kinshasa rero amakuru arimo aravuga nuko ngo uwitwa umusirikare wa FARDC ko ngo ni Colonel Moses cyangwa se Moise yiciwe Kinshasa. Yiciwe Kinshasa aje nyine yongera ku bakoloneli benshi n'aba general benshi bo muri FARDC bavuga ururimi rw'igiswahili bagiye bitwa. Yabaye nk'umusirikare w'umujenerali cyangwa umukoloneli wa 10 wishwe mu gihe kitarenze umwaka. Cyane cyane ariko bakaba bitwa bahurwa yuko bafitanye isano nabo muri M23 ko bashobora kuba amakuru ko bagiye bagira uruhare mu gutuma M23 ibasha gukorana n'abasirikare bamwe na bamwe. Kisekedi dashinja yuko bahawe ruswa na M23 bagatuma umujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma ikabigarurira kubera yuko bariye ruswa. N'uyu nawe arashinjwa yuko yaba yarakoranye n'abo basirikare gutuma M23 igira amakuru ibona y'ibikoresho aho bibitse kubona bitandukanye. Ibyo byose rero nibyo bivugwa, turacyategereje kureba itangazo ry'umuryango we icyo rivuga. Hanyuma rero Vincent turimo turagana ku musozo, turabura iminota mike rwose. Niba hari andi makuru ufite wayageza ku badukurikiye ubundi tukabona tujya mwara. Andi makuru nuko mu gitondo biziko twaje kuvuga itangazo ryagaragaye rya ubutegetsi bwa Kinshasa rivuga yuko bahaye u Rwanda iminsi 90 yuko bakuye abasirikare babo mu bice bitandukanye aho bavugaga Masisi, Rucuru, Kamanyura, Bukavu, Goma ndetse n'ibindi bice. Aho byavugaga yuko rero batabakuyemo bazabakuramo ku ngufu bakayigarurira. Patrick Muyaya rero yaje kujya ku rukuta rwa X avuga yuko ngo ari ibihuha ari ibinyoma, kuko ngo ari uburozi buri gutangwa n'abanyarwanda babeshya yuko ari bo babivuze. Ariko tugakurangira n'ubundi asa naho abyemeje kuko yavuze yuko ubutegetsi bw'u Rwanda bukwiye kubahiriza
icyemezo cyasohowe n'akanama k'umutekano ka UN nimero 27/73 kivuga yuko bakwiye gucyura ingabo zabo ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi bagahagarika ubufasha ba M23 yaba ari ubufasha bwa tekinike cyangwa ubufasha bw'amafaranga nk'uko Patrick Muyaya yabivuze. Bigaragara yuko nubwo izo mpapuro yazivuguruje ariko n'ubundi ibyo zavugaga yabisubiyemo n'umunwa wiwe. Muri make ni ukurenza uburari, akavugishwa ibyo atemera, akavugishwa ibyo ashaka kuvuguruza ariko atashaka kubivuguruza ahubwo ashaka kubishimangira. Aha, ubwo rero ndumva ibintu bikomeje kugenda biba ibindi. Hanyuma vise mu mujyi wa Goma mu nkengero n'ubundi bitero bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se kugenda byumvikana n'ubundi mu nkengero hano muri za Rusayo. Ibi nabyo bikabimenyetso bigaragaza ko mu by'ukuri hari muri Nyiragongo FDLR batarashiramo. Ntabwo FDLR irashira mu bice byose M23 ifiterega kuko yaba ari aba FDLR bagiye bataha mu Rwanda barabivuze baravuga bati M23 yagiye ikiga aba FDLR inyuma mu bice ivuyemo. Kandi na FDLR yagiye byivugira aho yasigaye muri Kongo bati twebwe turi hano na hano. Yego. Kandi na M23 nayo irabyemeza. Ariko ntabwo n'ubundi twarangiza amakuru tutagarutse ku bibera mu ntara ya Topo. Aho abasirikare ba FARDC ubundi bibye imishahara y'abarimu barayajyana kubera yuko nabo bavugaga yuko badahembwa neza. Aravuga bati tudufaranga natwe tutwitwarire tujye dukemuza ibibazo. Abarimu barimo bararira bavuga bati turabigenza dute ko amafaranga akwiye kudufasha aba FARDC akwiye kuba ducunga umutekano nayo bayatwaje. Ndihembye muri make. Nabo bihembye banze kuvira mwaho. Ya vise buriya rero mu by'ukuri numva twakurekura rwose ugakomeza ukoroganiza n'izindi gahunda nyine ziri imbere kugira ngo n'ubundi nyine dukomeze gukomeza gutanga ubudasa bw'amakuru ya update ndetse afite n'ubusesenguzi bukomeye cyane. Barakoze cyane. Yes, ni Vincent rero twari turi kumwe ku murongo wa telefone. Reka tugerageze rero n'amacacari turebe ko nawe rwose turibuze kumufatisha ku murongo wa telefone nawe rero atugezeho update mu kanya gato rwose wambwiraga tubunge ndimo nderekera ku mirongo y'urugamba. Ubwo rero bivuze ngo rwose tugiriwe ubuntu bwo kuba twamufatisha byaba ari amata abyaye amavuta rwose ibintu byagenda neza. Reka twumve rwose reka twumve ko tubuze kumufatisha. Ndabona rero tumubuze buriya aracyari aho ibintu ahantu bitameze neza ubwo turaza kumubona mu yandi makuru yacu ari imbere. Reka ubwo dusoze tuvuga tuti roho nzima itura mu mubiri muzima. Dushaka kuvura abantu neza tubakangura kwivuza hakiri no kwisuzumisha by'umwihariko kwivuza arimo kwisuzumisha n'ubujyanama no gufata imiti abantu batarimbiye kure. Tubazaniye gahunda y'uburyo ki tugomba gusigasiramo ubuzima. Aka kanya rero turi kumwe na muganga tumuhe umwanya atubwire byinshi bigiye bitandukanye. Ni ikintu bita promotion nabonye bose cyamaze kujya hanze kuko njya nsura cyane ibikorwa by'ibitaro. Tuguhaye kaze bwana muganga. Urakoze cyane bwana Eugene. Nkuko bisanzwe ni Damas Mico Myiza guturuka muri Prime Health Infinity promotion. Wenda ibindi bigendanye n'ubuvuzi dutanga. Ubuvuzi bwacu bufite icyo bita umwihariko wo kutanga na regime n'ubujyanama duha umuntu bitewe n'uburwayi afite. Ngo harabo mwashyire 5% abandi 10%. Ndagira ngo iki kintu cyo gisobanura abantu badukurikiye. Icyo tuba twakoze tuba tugira ngo tworohereze abantu bose kwivuza cyangwa
kwirinda hakiri kare. Mhm. N'abantu bari hanze kubera ko bafata doze nini par rapport y'abari muri Afurika, cyane cyane abari mu Rwanda, kubera uburyo bafata doze ihagije twabajyana 10%. Ni mu Rwanda rero ni 5%. Tanzania, Uganda, mbese abantu begereye hari indwara zitandura, ariho tubona nk'umuvuduko w'amaraso, yego, umutima, hakazamo diabete, indwara z'ubuhumekero, asima, zinezite n'ibi, hari n'izindi ndwara zo mu buzima bwo mu mutwe zindi abantu bajye bazimenya, nabonye na za stroke burabo nazo ngo bukoraho rikaka, za Parkinson disease, indwara zihamuka, depression n'ibindi, hazamo na za prostate, indwara z'umwijima, indwara zifitanye isano no gutuma umuntu yarwara kanseri. Ariko uribuke ko n'abandi baba bafite indwara z'imyororokere, nubwo tuvuga ibyo gutera akabariro, hari n'ababa bafite ibibazo byo kutabyara kandi biteze ikibazo. Abo bantu bose bagende biyumva, hari izindi ndwara ziba zisa nk'izoroheje, amibe, igifu, amara, hemoroide ziroroheje. Izo zose rero ni indwara z'amagufa. Dushaka kuvura abantu neza, tubakangura kwivuza hakiri kare.